ubu rero nje kintu maze kubona ko nuko urwanda uburyo rwubatse n'uburyo rushimishije mu kurureberera inyuma ikintu cyane cyane leta ikeneye n'ukubaka imitima y'abanyarwanda abantu bajye mu madini byose bigenda bidusaba kwishyura amafaranga abamotari bo barabizi barakubititse birirwa baka amafaranga byarangira wazajya kumva kumva ngo umuntu ngo yaragiye agura inzu eshatu muri quartier runaka nziza yayindi ebana premier class ubwo ibyo nibizwi akaba afite kamyo ijya Mombasa akaba afite ijya Johannesburg akaba afite ubwato mu Kivu akaba afite ubundi muri kuri Tanganyika akaba amamodoka muri Kigali ntiwareba ibipango buri gipango abafitemo imodoka ziparitse nk'umunani ibyo babyita mururumba nje niko ndi bubyite agahinda amaranga mutima akakwivangana neza neza ukabura ikintu bisobanura umushehe wemerewe gushyingiranwa n'abagore bane ubyemerewe agasambanya kana kagahungu kumva ni ibigwi ukuntu kumva ni ibintu byiza rugwiza ngoga ariko kumva nirongo ni rumashana ariko rumashana nayo wasanga nawe ari ibigwi amenya don abantu batazajya bajya ngo nigira nje amazina ndayakunda cyane kuko nabonye imbaraga ziri mu mazina reka tubikore tuvuga ngo uzasiga nkuruki imusozi ni byiza nabyo ariko habemo balance ntihabemo gutumbagiza abantu bamwe cyane ngo abandi basigare bapfara hasi bicwa n'inzara bonjour ou bonsoir selon l'occasion selon les endroits selon le moment annonce uherereye waba uri mu Rwanda waba uri muri Afrika waba uri muri Asia Oceania abari mu Burayi abari muri Amerika abari muri Canada abari muri Australia abari mu birwa mwese turabasuhuje kandi twizeye ko mumeze neza cyane nange ndaho bisanzwe by'ubuzima nyine hanyuma ndagarutse ngo tuganire mbashimira cyane uburyo mukomeje kwita ku byo tubaha rwose ibi bihe bishize rwose mwatwitayo kandi n'ukuri udashima buriya ngo abaringaye cyangwa se nta mpamvu yo kudashima turabashimiye cyane rero mwese wowe uzi ko wakoze like wakoze subscribe ugaruka kureba ikiganiro n'ukuri wumve ko ngushimiye mbikuye mu ndiba y'umutima ego hanyuma ndabiseguraho nabakoreye ikiganiro cy'umuti kirapfa nabwo nyine kiri buhite kibageraho ikiganiro cy'umuti ubwo biransaba kugisubiramo kandi iyo ngomba gukora umuti ngomba guhiga ibikoresho nkagira gute na hirya no hino ariko nyine cyarapfuye niyo mpamvu mubona nyuma y'ikiganiro nakoranye na Theo ku kwezi sinzi niba nyuma yaho hari ikindi nashyizeho ndumva nyine ntago duherukanye kwa reka rero mbashimire cyane nyine babwire ngo ikaze cyane ku kiganiro hanyuma ahuri hose nizere kumeze neza niba utameze neza wihangane kuko twese nuko nguko babimeze ubirenzaho iryinyuka rishishura ariko imbere birimo bibira bitogota ariko nyine ntakundi nukuvuga ngo umunyarwanda yise umwana we hisha munda undamwitanga yaberura abanyarwanda bura bagiraga amazina nubwo abantu benshi bajya bayajora cyangwa se ukabona ntabwo babasha kuya ntabwo bose bayakira kimwe ariko ari amazina bita amagenurano burya hari byinshi yakoraga donc no kumenya uko wiyumva no kumenya uko ugomba kwitwara mu buzima no kumenya uko ugomba kubana hakabamo nande nyine bien sûr yazaga meze nk'arimo kubiburwango ariko
Ntekereza ko nyine nibwo bunyarwanda niwo muco wabo nyine none se aho kujyanga abana bose bitwe keza beza gasaro kanabana kanyana huko nabana kanyana keza donc utuntu ngutwa ngutwa agasaro ako agagasimbi buriya ntabwo bihagije ntabwo bugaragaje neza bon byaterwa nuko buri muntu abyumva ariko njya ntekereza cyane nkavuga ngo nk'igihe tuzaba twarashaje dufite abakecuru bitwa keza dufite nk'umukecuru w'imyaka 45 witwa keza walai okay nuko nguko nyine nta kundi ubwo niko ibihe biba bimeze niko biba byaje ariko nanone ntago nzi niba ari umuntu ushobora kwikora uyu munsi tuvugana akita umwana we rwaje kare ntirugira imbabazi hariya ninde wundira amazina ari hariya nyine araba ari hariya kumva ni ibigwi ukuntu kumva ni ibintu byiza rugwiza ngoga ariko kumva nirono ngo ni rumashana ariko rumashana nayo wasanga nawe ari ibigwi ntamenya don abantu batazajya bajya ngo nigira nje amazina ndayakunda cyane kuko nabonye imbaraga ziri mu mazina hatazajya yagira n'ubyumva akavuga ati ariko kukimugwiza akunda kuvuga nabonye imbaraga ziri mu mazina hari igihe buriya nzafata umwanya nkabibasobanurira nzababwira imbaraga ziri mu mazina rimwe umunsi umwe donc kwitwa gutya none no kwitwa gutya icyo bivuze sibye kiwacu ho ayacu yo kabisa hano isonga kirenga umva ni ikinyarwanda twabahaye ikinyarwanda okay hanyuma uyu munsi turaganira ariko atari ibintu bya danger n'umundi nti nka kwa kundi gusa hari ubwo mba numva umutima uremerewe neza nabuze icyo mvuga n'icyo nkora nkumva byandenze kubera impamvu zitandukanye kubera ibintu bimfataho ku giti cyanjye kubera n'ibifata ku muryango mugari wanjye kuko ngiye ibintu mvuga cyangwa se umwanya mfata mvuga hano nabwo ari uko no kugira ngo ndebe ko ari ikintu cyahinduka bintu rutseho kuko mu myaka maze kubona ibintu bihora byisubiramo birandya bikandya ahantu bikambuza guhumeka bikambuza gusinzira nkumva nabuza amahoro nkumva ntabwo ari ngiye nkumva ntago nzi ukuntu nabyita hari n'igende b'abantu nkabona se ni gihe cyabo cy'ubugoryi ni gihe cyabo cy'ubuyobe n'umwijima batwikiriye ni gute umuntu mu myaka tugezemo abagitekereza kuriya nkumva ntago mbyumva kansuza umwana umwe witwa Daniel nuko nguko nyine yita ku mbuga nkoranyambaga yarambwiye ngo ni uburwayi ndimo ndavuga ku mugabo yasohotse kuri ni Inyarwanda ni igihe sinibuka neza website yanditse ibye ivuga ko ngo yari umuyobozi w'umuyisilamu uyobora ngo n'ahantu musigiti ngo yasambanyaga umwana w'imyaka 17 w'umuhungu 17 ra yesuwe ko ndibuze ko bivanga mana imbabarire hari ibintu wumva donc buri munsi turumva amatwi yacu arumva amaso yacu arasoma donc ibintu bikwinjira mu matwi hari ibintu bikwinjira mu matwi donc ukashaka namarira ya wabiririra ukayabura ukumva ufite umujinya n'umujinya nawo kumva nawo ntabwo bikwiriye kugira umujinya kubwo icyo kintu ubundi ukumva ufite agahinda
amaranga mutima akakwivangana neza neza ukabura ikintu bisobanura umushehe wemerewe gushyingiranwa n'abagore bane ubyemerewe agasambanya kana kagahungu igo ho twagiye tubyumva ibyo bintu bisa gutyo tubyumva mu bapadiri tukavuga tuti buriya enda nuko baba batagira abagore babo nyine ukashaka ukuntu bihengekereza ukavuga uti se eh hari nababishakiye ibisobanuro da ndibuka ko hari ubwo nasomye ndasoma mbonamo umwe ngo wabigiyemo ngo ayoboye n'umuryango rwose ngo niba ari UNICEF baterwaga inkunga na UNICEF muryango ukomeye cyane kumbi yashinze uwo muryango deja ari nacyagamije donc we ni umupedophile arangije ashinga umuryango wo guharanira kurwanya ihohoterwa rikorerwa abapedophile pardon rikorerwa abana bato nyine abana pedophile ubundi bivuga umuntu ufite niba nakita uburwayi ufite tendance yo gukunda abapeti don abana pedo donc we pedo pediatre na ubyumve gutyo numva wowe urukundo rwe sentimaze emaranga mutima ye ayaganisha mutwana duto twabudukobwa cyangwa sende ubwo nuduhungu none twakumva bivuzwa nko mu bantu baba padiri abasenyeri muribuka ko nimanza zagiye ziba henshi ku isi hatandukanye izitaraba nizo mu Rwanda nago ndazumva zo mu Rwanda ariko Roma irabizi papa bwe yagize icyo bivugaho mu bihe bitandukanye wende yo wabyumvaga gutyo waravuga guti sont des célibataires donc babari ingaragu baba barasezeranye kuba ingaragu wenda umubiri ukabananira umubiri ntubakundire noneho umushehe ngo ni umushehe nari muwi winuza we cyoje ariko nanze no gusharing iyo nkuru bitewe nuko hari bitari byuzuye donc gufata umuntu wafashwe ngo akekwaho ribu yamufashe mukekaho gahito umwerekana no mu maso harababikemanze aravuga bati ayo ni amatiku yabo ubwo bari hafi kutorana cyangwa se gushaka umuyobozi buriya ni uburyo bwo kumusenya bamwe niko bavuze ko ngo bishobora kuba ari uburyo bwo kumusenya nabyo bibaye ari byo byaba bibabaje byaba bibabaje pe ndibuka mu minsi yashize abayisilamu bigeze kugirana na bw'amakimbirane batangira gushinjanya iterabwoba ko ngo ara barimo gukorana na Al-Qaeda na Al-Shabab umuntu mwezera kumwe umuntu muhuje imyizerere ukamugerekaho yuko akorana na Al-Shabab kugira ngo ukunde ubone umwanya mu itorero yari gufata cyangwa se ave mu mwanya yari arimo ubujemo ibi ni ibiki banyarwanda biteye ubwoba haje ubwo mwamuharanira iki kubaka amazu no kugura amamodoka no kugira amasambu menshi no gutunga inzu muri buri karere ko mu Rwanda yego Eko abantu muharanira iby'isi burangira mbareba. Bon, ntago iby'isi ari bibi, wabibonye mu nzira nziza. Wabibonye mu nzira nziza, ugacuruza, ukunguka, ukabasha kugura inzu, nabo bantu bakodesha nyine batarabonize abo bakabona aho bakodesha kuko hari igihe cyageze cyangwa se hari igihe mbere yuko abantu biga kubaka, abantu babaga mu bihuru, bakubakisha ibyatsi kuva hasi kugera hejuru. Ntago icyo gihe ari cyo tukirimo. Biba bikenewe yuko babikenewe yuko habaho uko kubaka rwose pe ntago mbirwa nese kutagumaho ubona sare divina dahora yicaye aho byaba biteye agahinda byaba bibabaje nabyo reka nukuvuga ngo urwego rw'igihugu rwafashe
uriya mugabo sinibuka namazina ye ndimo ndareba abandi babishyizeho ba ukwezi turebe cyangwa se wenda tutiriwe tuvuga namazina kuko reka sinangombwa singombwa pe reka tuvuge ko kiriya cy'ubutinganye kitari cyo kohabayeho kugambanirwa bwo byaba byoroshye ugira ngo urumva narindimo kukubwira ukuntu muri mu myaka itambutse nkibuka neza yariyo havuzwe ibintu byo kugambanirana kw'abayisilamu bibaye ari byo nabyo byaba biteye agahinda byaba bibabaje ugambanira mugenzi wawe kugira ngo aho yari yicaye uhicare cyangwa se aho yari gutorerwa kwicara abari wowe uhicara hariyo ngo mama muri mu guharanira kugira ngo mugire imitungo yayindi usanga muri buri karere ufitemo inzu kugira umutungo ntabwo ari bibi kugira umutungo ntabwo ari bibi bitewe n'uburyo uburyo wawubonamo ubonye mu buryo bwiza rwose ni byiza ushake ugire n'abandi bantu bazaje babonaho barara kuberako ntago twabyashoboka ko twongera kubaka kwa kundi twubakaga ibyatsi kuvasi kugera hejuru amazu yubakwe rwose ariko yubakwe mu buryo bwiza yubakwe mu buryo butabanza gusenya bagenzi banyu ubu rero njye kinimaze kubona nuko urwanda uburyo rwubatse n'uburyo rushimishije mu kururebera inyuma ikintu cyane cyane leta ikeneye n'ukubaka imitima y'abanyarwanda abantu bagiye mu madini barayayoboka ariko baranga n'undi ni hahandi baranga bagagumya kugira ingeso cyangwa se bagakomeza kugira ingeso zidafite ahantu zihuriye n'ubunyarwanda donc ibintu bitari iby'u Rwanda ibintu bitari iby'u Rwanda nibyo bikorera reka tuvuge kuko gutingana kwabayeho uwo musaza utinga kana kagasore kwabayeho yaba ari amahano reka tuvuge ko bamugambaniye nk'uko bamwe bari kubikeka nayo yaba ari amahano kandi nyuma y'igihe runaka ibyo waharaniye ibyo wabashe kuba n'ugombye gusyonyura mugenzi wawe urabisiga bigasigara bifatwa n'abandi urabisiga kandi iyo ugiye kurya urya isahane imwe muganga kanagutegeka ati urya igitoki cyumutse kitarimo amazi kitarimo isosi cyangwa urye ikijumba cyokeje dore isukari yarazamutse mukandi kanya bya bindi byose wirukankagaho ukisanga bagomba kugushyingura muri metero imwe abayisilamu bo nta n'isanduku bashyiramo biriya bintu ni byiza cyane nge ndabikunda bashyiramo mu butaka umubiri ugahura n'ubundi butaka ubutaka bugasubira mu butaka kuko Imana yaturemye cyangwa se niba yatubyaye bamwe bavuga ko yatubyaye abandi bakavuga ko yaturemye ubundi dukomoka he roho ituruka mu ijuru ariko ikazi ikajya mu gitaka kivano ku isi turi ubutaka 77% n'amazi ubutaka harimo umuriro harimo n'umwuka eya n'ibiki hanyuma ibyo bintu bikagucumuza ukagenda ukagambanira mugenzi wawe cyangwa se ukamukorera n'ubundi bugome nawe akavuga ati nanjye nzakugambanire nkwivune wamenya ari ibiki bose ntabonze usibye kuba mbona amakuru gutyo kuri interineti kandi nkumva ngomba kuyavugaho ariko twikebuke ibyo bintu ntago ari byo nkivuga kuri ibyo ngibyo bijyanye no guharanira iby'isi hari undi nawe bavuze nawe nibuka neza amazina ye ntago nibuka amazina ye nta nubwo ari ngombwa kuyibuka mba ngira ngo nibura nunabyumva ubyumve muri rusange si ngombwa uriya gusa ariko nyine ubwo nkamutangaho urugero kugira ngo nkamufata nk'imfashanyigisho ubwo mba namufashe nk'amatiyeri pedagogike umuntu arabona umwanya ahantu agatangira gukora agatangira kwinjiza amafaranga muribuka ibintu bino bintu byitwa irembo cyangwa se si n'irembo gusa harazamo n'ibyo bya Rwanda Revenue harazamo n'ibyo bya ibintu byose bigenda bidusaba kwishyura amafaranga abamotari bo barabizi barakubititse birirwa baka amafaranga ibyakwa mu by'amafaranga y'isuku donc umuntu akaba ateretswe hariya ahantu
abantu bazajya bakora basuka mu mufuka we yarahawe opportunity ndabivuga n'ukuvuga ngo aba yarahawe ahantu hamwemerera kwicara hamwe ubundi abandi bagakora bakagoka bakagodoka basuka mu mufuka we sinzi niba hanga muri bunyumve kandi ntagire n'unyumva nabe kubyo mvuga ibyo mvuga nanabisubiramo cyangwa nawe ubwawe ushobora kumagurukana ukavuga tubikwiza ibyo mvuga ni biki ariko ukaba ubizi neza nawe unabifitiye gihamye nese kabiri kangahe ejo muri nago ntabwo ujya kureba ugasanga bagofungiye amazi wajya kureba ugasanga baguciye 200,000 na by'amazi ahantu ba wabaza bakakubwira ngo yagiye mu kigega ngo amazi ngo bagira ibintu bagusobanurira udashaka kubasa gusobanura none ukareba ukavuga uti nese ko ntabasha kuba mu nzi tabama amazi ugatora amafaranga ukabishyura gahambira amabingo ugataha byarangira wazajya kumva ngo uwo muntu ngo yaragiye agura inzu eshatu muri quartier runaka nziza yayindi ebana premier class ubwo ibyo nibizwi akabafite ikamyo ijya Mombasa akabafite ijya Johannesburg akabafite ubwato mu Kivu akabafite ubundi muri kuri Tanganyika akaba amamodoka muri Kigali ntiwareba ibipango buri gipango abafitemo imodoka ziparitse nk'umunani ibyo babyita umururumba nje niko ndi bubyite ibyo ni umururumba ibyo bintu no kwifuza bya mirenge bitari ngombwa no kwikubira mujya abandi babicwa n'inzara iyo ninda nini itari ngombwa ngo kujya ngo bagushime ko ukaze kufite company yabashe guprospera yateye imbere yeretse abandi yuko ari wa muhanga mu gukora uba wibeshya uba wishuka kuko hari igihe kizagera byose byambarwe ubirebe gutya ubirebesha amaso udashobora no gukoza intoki kuko hari umugani Yesu yaciye avuga umukungu wigeze ngo kurundanya imitungo arayirundanya aravuga ati rono ubu ngiye kugarama nje ntavunika muri uwo mugoroba ngo yambuwe ubugingo bwe na amagambo ya Yesu sinjye yavuze ariko se usibye kuba abantu babafite inzara yo mu magufwa noneho yanzara yo mu magufwa yagera yayikira akayikira yikize akumva agomba kwicisha abandi ubundi n'ukuvuga ngo niba ugomba kuryama ku gitanda kimwe reka tuvuge kuryama kuri king size da king size ni bya bitanda ubusanga ari kare metere ebyiri kuri ebyiri hari nibyo nabonye kiba ari cya muviringo kikizera hakundi ubwo muraryama mu karota neza buri uraryama karota neza simbizi uryama karota neza abantu barimo kurira amarira y'abantu ari hariya kubera yuko wabanyaza utuntu twabo cyangwa se nimvuga kunyaga ubyumve gutya reka mbivuge ubyumve gutya ufite etage muri quartier runaka bidonvire byegeranya abaturage bahatuye kuko ubundi fenomene y'uburyo abantu batura muzabyitegereze haba umujyi ukomeye wa maetage maremare agera mu bicu arimo amaduka n'ibiki n'amapartoma y'abakire hakaba nakandi kantu kanyenda kakiforma hafi aho ibyo bita slums cyangwa bidonvire nyine abo bantu aho hantu niho haba hataha babakozi sibyo don ba abantu bazakenera kujya gupagasa mu mujyi kandi akenshi uzasanga ari hamwe ari hejuru y'ahandi ntabwo ari kenshi uzasanga umujyi uri munsi ya bidonville non bidonville ngibiri hejuru y'umujyi reka da bazajya bamena amazi akajya kubakire ahubwo abakire bahagarara hejuru bubaka kugasongero nk'ano umuntu yakwita kuri plateau nushako birebe reba uko bimeze reba centreville urebe biryogo fata ikiyovu cy'abakire urebe ikiyovu cy'abakene fata hariya ku gisimenti urebe kagara hasi fata za Kanombe hose ugenda ureba urahita ubona donc bidonville sa n'imanuka hasi muri ka gahegene reba za gakinjiro reba za muri ka kantu nyine mu manegeka nawe urabyumva sibyo
warangiza ufite yo etage aho ngaho amamodoka amasikota kurinda ndavuga abasekirite warangiza ukumva ugomba kumanuka ba bantu bari mu muhora waho ruhurura y'amazi yawe imanukira ugahitamo kujya kubasenyera nta nigiceru bahaye yango bajye kwangara bagende bangare ntacyo bikubwiye kandi wari gukura kuri ya mafaranga winjiza muri yanzu kuko iyo nzu ibirimo abantu bagukodesha umuryango usanga ari hagati ya miliyoni 3-5 kugira ngo babashe kwacururiza nyine cyangwa kuhakorera ibikorwa byabo amahoyeni jabayirirwa gusukira kuri konta suka kuri konti aho wagakoze kuri ya mafaranga yawe winjiza buri kwezi ngo babantu ugende ubishyure buri wese ahaguruka ahaguruka agiye nyine kwibeshaho nkuko yarabayeho ugahitamo kumusenyera nta kintu muhaye agatangira kuba mu gihuru kugira ngo wongere wubake izindi etage aho yaratuye kandi wamubwiye ko ngo ari na manegeka simbizi njya mbona kureba utuntu tw'utu video dutoya dukunda gufatwa n'abakerarugendo bakadushyira ku mbuga nkoranyambaga tw'udusimbi turi kurwana iyo ndiye by'ubuzima buri turimo yego da nibyo koko baratubwira ngo ikibi ni cyiza birajyana ni nayo mpamvu buriya muri Ingara Creative Arts Network logo yacu ari umugongo wa ngondo umukara n'umweru biguma bizengurukana ariko se umukara n'umweru biguma bizengurukana ko buri wese yagira amahitamo yakavuga ati nzazenguruka mu mweru cyangwa nzazenguruka mu mukara ubwo mu byukuri reka wenda ntaza kujya mu maranga mutiba nkavuga ibintu byinshi ariko reka turebe iki ngiki ibintu byose dukora kuri nosi ya rurema reka tubikore tuvuga ngo uzasiga nkuruki imusozi ejo nibwo nari ndimo kureba amakuru nyina bagenda cara bari kuvuga urupfu rw'uriya mu president wo muri Chad bamwita Idriss Deby Itno kwihanganisha umuryango we nyine nkuko twabikoze no kubandi bose kuko aya makuru nta wamenya aho yagera hose si ngombwa kumuvugiraho nabyigendeye ariko abazi abagenda muri kiriya gihugu bavuga ko agisiza ahantu habi hashoboka hamwe nta muhanda nta rugomero nta na tuwarete zo ku muhanda icyo cyo ni kibi pe ni kibi rwose ni ikintu cyo kwamaganwa ku gihugu kiba gifite rusuruse runaka no kuvuga ngo imitungo kamere runaka ariko nanone kuba wago wakenera kubaka igihugu ni byiza nabyo ariko habemo balance ntihabemo gutumbagiza abantu bamwe cyane ngo abandi basigare bapfara hasi bicwa n'inzara kimwe nuko tagomba kubaho nyine gutererana ibintu bijyanye n'iterambere abantu basoreshwe mu buryo bugereranyije buhuje n'amikoro yabo hanyuma iterambere rigerweho ariko hatabayeho guhutazanya ni ibintu ubona ukabona rimwe na rimwe abantu baravuga ngo shango umukoroni ngo yaradukoze ngo shango umuhanuzi ngo umurozi uturuka ishyanga ngo yaraduhamije ariko nkunda ukuntu umuntu witwa arwitwa ari RFM ngembo mbonanditse RFM Alex na Vital Karangwa bafite ukuntu bagusobanurira uburyo biriya tuba twibwira tuvuga ngo ibi bintu ni ingaruka z'ubukoroni ariko ku rundi ruhande wa mugani wareba point de vue yabo bafite rezo umukoroni se aracyari hano umukoroni ntagakiri hano umukoroni se ni utuma umupasteri usanga yaraguze ibirandi kuruza bimutwara afite abaskoti bamurinda afite abagore bamwirukanka inyuma afite abana bamuterera indabo arinzwe n'imbunda pasteur afrika ifite ibibazo
ubwo ngaho nyine naho mba ndi mba ntangiye gutarara ngenda njya kure kuko nanone nubwo bwose nakomoje kuri iki kintu cyo cy'abantu bashakisha imitungo mu buryo bukabije ku rundi ruhande navuga ko nibura mu Rwanda hari uruhengekero tugifite hari uruhengekero tugifite nibura ubona ko niryo terambere rirahari nabo ba naba pastor ntago bakenera kuyobora kurindishwa imbunda nyine nibindi nawamenye nibirebire ano rero wenda navuga ngo iki kiganiro reka tukigire kigufi noneho dukora ikindi ko bibaye birebire nanone narigiye mutabireba ariko reka nsoreze kuri akangaka cyane cyane nibwirira urubyiruko runyumva urubyiruko ko nimwega muzasigarana hano turi nimwe muzasigara mumenya ngo hano hantu turi hagomba kubaho gute na gute na gute na gute nyamuneka ibintu byo mururumba ibintu byo kugera ahantu ukumva ugomba kwifuza ibihari byose ukabikumbuga ukabigira ibyawe akubura na leta zabidufashamo na leta zabidufashamo kubera ko kandi birashoboka birashoboka babigenjeje gutya wenda rakakantu reka ngasubiremo n'ubundi nigeze kukavuga kuki hatabaho nko gusaba imisoro n'urugero kuki hatabaho gusaba imisoro hakurikijwe ibyatunze ese niko bigenda habeho kwaka umuntu umusoro hakurikijwe amafaranga ahembwa Donc aruburyo buri ya leta yaje ndi ishiramo babyita ngo ishiramo réglage arukuntu bashaka gushiramo réglage none umuntu hembwe 60,000 sinibuka neza ukuntu babisobanuye umuntu hembwe 60,000 n'umuntu hembwe 600,000 ngo bari mu kiciro kimwe cy'ubudehe hanyuma ikiciro kimwe cy'ubudehe ubudehe ubwaryo iryo jambo rirandwaza meresa manze nsome yeswe ibihumbi 60,000 na 600,000 bajye mu kiciro kimwe bivuze ngo basoreshwe kimwe harya ubwo reka wenda tuvuge tubivuge gutya bagiye mu kiciro kimwe basoreshejwe kimwe reka tuvuge ko basoreshejwe 10%. Uriya muntu 60,000 uramukuraho 10%, arabaguha 600,000. Umuntu 600,000 nawe naguha 10%, arasigarana 450,000. Harya ubwo 540,000 n'umuntu ufite 54,000, abo bantu babaho ubuzima bumwe. Ko muzi ubuzima bwo muri Kigali n'urugero ntanze ariko ntago nzi neza iyi mibare ukuntu ikorwa ariko leta ibikoze gutyo iki kintu cyo gusoresha kikagenda gikurikiza imitungo buri muntu afite n'ukuntu ingana akaba ari bwatangira gusoreshwa cyangwa se agasoreshwa bikurikije ibyo atunze byatuma bari abantu bafite imitungo yo hejuru bamanuka kuko ntekereza ko iki kintu cya kapitalisme bavuga ntaranasobanukirwa neza ntekereza ko iki kintu gituma abantu bagira icyuho cy'ubukire kijya hasi cyane icyuho abakene bajya hasi cyane abakire nabo bagatumbagira cyane bitewe n'uko bamwe bagomba gukora bashyira mu mifuka y'abandi kubera ibintu biba byarashyizweho nyine bituma icyo kintu gikoreka byagabanyijwe tugashaka ukuntu tubana mu buryo butuma hatabaho iki cyuho hatabaho ubusumbane bukabije nicyo njye cy'ubusumbane nicyo njye mfite ntabwo mfite ikibazo cy'uko wenda abantu bagira imitungo myinshi bibaye byiza abantu bakagira imitungo myinshi abandi bakagira imitungo igereranyije nta kintu byaba bintwaye ariko ahantu bipfira cyangwa se ahantu birwariza umuntu ni ahantu usanga umuntu afite imitungo myinshi cyane
hakaza n'undi noneho udafite namba. Ibyo rero bizabyara rwose bibyara amakimbirane nubwo abantu baba badashaka kubi guhaguruka ngo babirwanye uvertema, ariko baritonganya mu mitima yabo. Abantu baritonganya mu mitima yabo, abantu bafite amakimbirane, abantu barakimbirana mu mitima yabo. Ntabwo ari byiza yuko tubaho dukimbirana, ariko kubera ibintu kubera ibintu byasetinzwe hariya, ndashyikira amafaranga 100,000 n'urugero niba mbikoreye, nkaba ngomba kuvanamo 30, ntanga agenda gutyo gusa. 30 yavaho n'ubundi nyuma y'umwaka nkisanga ngomba kwishyura umusoro muri COVID, cyagiye twari COVID ya mbere, yahindi confinement ya mbere. Umuntu utaradekara yisanze yaraciwe amande. Nta n'impuhwe zihari, nta no kuvuga tuti biriya bintu rwose byari igihe kibi. Mu bindi bihugu uwahagarikiwe akazi kubera corona hari uburyo yafashijwe kongera kubaho. Twebwe hano urisanga ahubwo noneho udafite, nuvuga ngo barakusaba amafaranga urebe ukabona mu by'ukuri ntawe ufiteho kuyakura. Ntaho keretse niwica ukuguru cyangwa ukica ukuboko ukagutanga. Ndaba ninumva ngo hari ukuntu ngo ugira mana yanjye. Umuntu yari afunze ntiyabashije no kwitunga mu buryo bufatika. Nutweshyikiriye yaduhaye aho hakodesha n'urugero n'umusoro kazamo. Mana imbabarire, sinzi ariko bikwiriye gusobanuka, bikwiriye gusubirwamo kwa abantu bakabamo, bakabaho badafite umutima uhambiriye. Abantu nago bakwiriye kubaho bafite umutima uhambiriye kubera ibibazo bibahambira bakabura epfo na ruguru. Kandi abandi ukabona babayeho baradamaraye kubera ko byose birisuka mu nzu zabo. Abandi simbizi munyarwanda nyine niyo bigeze kwitubwira ngo nta yindi zahabu Rwanda rufite. Zahabu y'u Rwanda n'abanyarwanda, ariko ntekereza ko zahabu y'u Rwanda niba zahabu y'u Rwanda ari abaturage barwo, iyo zahabu ikwiriye kwitabwaho igafatwa neza kugira ngo ikomeze ibe zahabu, sino izageraho ibigikwangara. Reka mbashimire cyane mwese mwakoze. Niba twatangiranye tukaba tugezanyije kuri uno munota, ndagushimiye byimazeyo, wumve ko uri uw'agaciro gakomeye cyane kuri njye. Reka rero tube dusubikiye aha twongere mu kanya.